irashiriye no kuri kw'Imana. Usa ndongera mbwirirwe kweli. Aro? Kibo. Dufite ikibazo pe. Ndatwara imodoka. Ese ibyo by'imodoka biri ndagutiza telefone ukine game. Reka twiryamire no dusinzire maze tugirire urugo ridashira. Kuko tuzanye ahangaha ni ibiki? Ariko se ndebera vureba. Jya ndebera nk'iba bari ibiki kweli. None se nyine ni ibiki? None atakarabye se nigize. Mbese iyi ni imyenda ngewe ntwarwa n'amayibobo. Ese buri kungiye wagira ngo mbigenze gute ko umuntu aba yarashatse kugira ngo agire umujyanama mu nzu ye, umugore wanjye akaba yampitiyemo ko nambara gutya wagira ngo nambare gute ko. Umugore wawe ushatse kuvuga ko ari uyobora none w'akazi gakorerwa hano. Ariko urumva nyine yambwiye ati patoro wanjye ndamuzi akunda kuberwa. Nuberwa ukamurusha ahubwo nibwo muri bushwane. None nabyo nibwo ntaberewe nabwo bibaye ikibazo. Nguririya limuzini narakubwiye nti limuzini ntago ari nka ya burende. Kuri burende hari icyo nirwaga nkubwira, hako nguze limuzini narakubwiye ntugomba kuyitwararika ukajya ubukeye nkuko nkeye, ukambara neza. None uri kuza kwambara incwabari. Ubu abantu bakubona i Kigali wambaye gutya baravuga ngo iki? Ntago ndi buve mu modoka basindagumamo ariko singusabye pe. Ntushaka kujya kwituma? Ndashakisha. Yanaca no ku ruhande ntago bamenya ko ari umushoferi wawe. Ariko se nk'ubuse gukoreka mu bigo wareze tukagenda kuko ubundi asobanura iki Jennifer? Ndamubwira ko nakerejwe n'iki? Ni wowe ngiriye ariko. Ni wowe ngiriye. Kondisiyoni zingize ikibonke. Turagiye tugiye i Kigali. Nkimara gusohokamo n'umugore wanjye ufunga ibirahure byose n'imiryango neza. Uri kumva? Ikindi haramuka hagize umuntu ukubona akavuga ati shoferi wa Seburikoko Patro di Gatoto nyiri limuzini owner atwarwa n'ingegera. Turavayo tugera ahangaha ndahita nkuniga. Ndamuniga kibongo tugende. Ngaho itse imodoka tugendesha. Atse imodoka tugenda. Ngewe ndicara imbere. Ariko sister, Se wagikecuru we. Wowe urajya kwicara imbere urahicara ute? Jya muri butu none ahangaha. Ako se uriko waretse kumubwira nabi ko ntubizi ko rwaye. Twumvikane. Yaba burende yaba na limuzini naziguze murya neza. Rero najya kwicara inyuma cyangwa muzirike hejuru hariya nk'imizigo. Ariko se uriko wamwihoreye koko yicaye hari imbere hari ikintu bigutwaye. Hanyuma bakabwirwa n'iki ko na limuzini ari yanjye. Nende uyoboye ko ari yawe koko. Ngoke? Nende uyoboye ko ari yawe. Ko ari yanjye si cyari aricara inyuma. Gena umukuremo. Njya urimo kumwaza. Yewe mwihorere. Yewe gaye. Yewe intare ishaje irarisha koko. Mwaravuga ngo yararembye simbimenye kumbi byararangiye. Ni cya Ibirisi kimuvugiramo. Mwenjira mwicara. Mbo ubwo nanjye ndaje twicarane. Yego ngo. Ariko se okay ni mumbyiga. Ndabaturumburamo mujya gutega imodoka hariya muri gare mutege bisi. Hako noneho iyi modoka iramutse guhe ibi bigure byamcyonyura bikampyinagaza. Bose nimwigire hirya nyine. Njye nagira umuntu mbyiga. Gira hirya. Sinze kubona hari uwanje igirayo. Nawe kwegera. urumva rero nyine ngiye uko nabitekerezaga. Urabona hano duhagaze kuva hano kugera hariya. Urumva? None hariya haruguru mu mabingaro. Uka dushyiremo akabari. Noneho hano hepfo aha hose nyine no muri ntuza no muri sale dushyiremo restaurant. Niko ngiye narirwa mbitekereza. Aha naha akabari aha restaurant. Ngero ndi kumva nyine ntari kubyumva. Uri kubyumva ute? Turamutse byose tubishyize hamwe. Ibaze nawe umuntu azanye na mugenzi we, umwe akeneye kurya undi akeneye kunywa. Ukeneye kurya yicaye hano hepfo, ukeneye kunywa yicaye aha,
kandi baje ngo baganire urumva se bitaba ari ikibazo muto njye ndumva byose twabishyira hamwe nyine bose bakajya bicara hamwe nk'uko byakabaye bicara hamwe okay nta kibazo noneho ejo nitugira amahirwe bakadufungurira urumva ikintu wowe uzankorera ukamfasha ni ukubwira bya bigabo byose urumva bya bigabo byose muziranye nabonye binakunda wowe pe urumva ubibwira uti akabari kagiye kongera gufunguka noneho bajye baza batubera abakiriya okay nta kibazo ibyo biroroshye ntabwo yakarengushya akajya mfasha nta kibazo urumva ndagira ngo noneho tugende turebe mu gikari noneho turebe uko bimeze turebe niba hari aho twasana cyangwa se hari ahariyo twakwifashisha tukareba uko bimeze okay nta kibazo tugende Erega ni firite wasesekaye. Mwiriwe mwiriwe. Mwiriwe. Amakuru kira. Akira karabo. Nakunyuze hariya ndavuga nireka nkagure nkakuzanire wajya unagataka hanereka. Urakoze. Ubwo gashimye rero bw'ibintu byose ni amahoro. Mbo. None se sebo ko muruje kwicara imbere yacu kandi ubona turi mu kazi? Narinje gutegereza ikidomange cyanjye kirangiza akazi duhite dutahana. Ariko byibuze byari kuba byiza ugiye kumutegereza muri ziriya ntebe. Nakwicarira aha ngaha se hari ikibazo n'ubundi ko ndaba nibereye kuri WhatsApp ndeba utuntu bita status ndufite birenze reka nicarira. Sipe ako gasaza ku ruhara bakubise inkonje mu ruhara ivumbi rigatumuka ariko WhatsApp igira ibyayo. Seburiko wagiye kuba wicaye muri aya madiva ngiye kugira ko bavanze dutaye. Yose kandi ninde umpamagara. Halo. Musoje ibyo kwa muganga se muragira ngo mboherereze location munyureho dutahe. Ibya location ntabyo azi. Hanyuma iyo modoka ko ngiye gushyiramo GPS hanyuma azajya abimenya ate? Oyanjye ntabwo ngaruka aho ngaho ndinaniriwe. Mwakira vugisha Donata. Alo? Ngo bigenze bite? Okay. Ntacyo ndaje tuwagusange. Jenny, nasigaje impapuro ebyiri zo kugira ngo ndangize raporo. None reka njye gutabara umuntu kwa muganga ndaje. Nzabizana ejo. Nzagaruka ejo ndabikorera mu rugo. Okay. Nta kibazo.
Seburiko tugende. ngeze Ntabwo tujyana. reka reka genda inaniwe genda mubonane nimutaha munyureho tujyane cyaguma ahangaha. Sawa nta kibazo turaza kuza kugufata. none se Jenny nawe ukoresha WhatsApp? Ariko Seburiko usigaye ufotora n'ibiryo ko kuri kurya? Muke none se niba ari iterambere ritugejeje ku biki ntabifotora Ngaho. Ubu rero uraje nawe uzajya ugira gutya wifotore wasohoye n'ururimi uri kwirya uri kwigira gute? Nkuko njya mbibona kuri internet. Ikibazo ufite ni iki? Niba ari ibihe bigeze ni ukabibona kuri internet kuki utajyana n'ibigezweho? Naha. Waribyo. waje tukavuganaho gatoya kandi ubona tugiye kwataka. ntabwo dutinda ngo ntituvugane. Ubundi nimugende tube tubyirira cyegare wese twe tuba twagashye kandi ntabwo ari ahantu hatazimangatanyije neza. Ibyo ngibyo ukaza kwiyongera wa mugabo. Ese ni ibyo kurya nkeneye ushaka gufotora bizimangatanyijeho neza. Ngaho ndemera. Sheri mbwira nukuri njye kwirira uri kuntindira pe. Mbwira icyo ushaka kumbwira. nyine Kibo nashaka kukubaza niba wabwiye mabuja na patro kugira ngo numve ko bari budufashe. Nari kubabwira gute kandi ndi kuri vora ntwaye koko? wese utwarisha umunwa. Kanyumve. Basi mbabarira njyewe batancurange njye kwirira sibyo ndabibaganiriza turimo turarya. nta kibazo nanjye tujya. sibi akantu tuba twatumiye muri uru rugo ni akantu cy'urugo. Maze narinze ko nsangamo nabimaze. Ese mubaze mwari amadayimoni Yesu yakuye muri wa murwayi agashyira mu ngurube yagusaguriyeho ibyo bintu ubikora wumva uri mutaraga uri muzima. Ariko rwose njyewe ndi muzima pe. Umururumba kandi rwose niba binabaho rwose none urumva umururumba warabayeho nyine iryo jambo warizanye yari yabonye umuntu ufite umururumba none se ndeke kurikoresha kandi ari njyewe usigaye. Cyakoze ubuze kuri mu mururumba ndorera. Ahubwo sipe seburi nyine nari mfite icyifuzo njyewe na sheri wanjye twashaka kubagezaho. Aya nta kibazo mbwira rwose. Na seburi koko saremeye. Akosha nkududira ibiryo bikaranze gutya ndakwima amatwi. Akoze muzehe. Utike uze mu cyo wangegeraho uvuze ngo iki? Na seburi koko ntabwo nongera. Uzongera kunyita muzehe nzaguca ayo matwi urabyumva neza? Yego. Ntabwo bizongera pe. Ngo uvuge icyo washaka kutubwira. Nyine njyewe na sheri wanjye twari dufite icyifuzo iri joro amabukwe ari buze
mwadufasha nyine mukaduha uburenganzira nyine nk'abana banyu mwirereye, kuko nyine ubona nyine kubaho no kubana kandi ibintu ni abantu kandi muri ababyeyi beza nyine tukamwakirira hano. iki Jennifer, akazi uragasoje se wari witaye? Yego nari nashye. Okay. Uribuka se ko ejo nzajya muri Tanzania? Ndabyibuka kuko nari maze no kurangiza raporo nayishyize muri baga yawe, hanyuma soft copy nazo nazohereje kuri email. Okay, good job. Rero nzamarayo 2 weeks, ubwo nawe uzasigara ukora akazi kawe neza, sibyo? Nta kibazo. Ikindi Speransia akazi ari gukora neza. Boss, Speransia nta kibazo akazi ari gukora neza. Ikibazo n'uriya mugabo we yaje anadutesha umutwe pe. Ibaze none ko yarayananyatse na nimero. Se buri koko se? Yego. Ariko uriya musaza nta mutima mubagira. Gusa ikintu bigusaba no kumumenyera. Ikindi uzajya ukora igihe azajya aza hano, uzajya ufata akarahuri ushiremo wine tereke ku meza ubundi urebe ko azongera kukwegera. Yabonye akawine biba birangiye. Okay. Nta kibazo nzajya mbikora. Ariko boss, nta n'amasaha 10 ashize avuye hano. Ariko amaze kunyeza message zirenga 10, video zirenga 5, ango ari kurya. Ibaze none ko amaze no kunyeza video anyereka ngo ahantu limuzini yayiparika. Ako ramusaza arakabya koko. Ariko boss, hari video yanyohereje ariko natinye kuyikwereka. Video utanyereka se ni video bwoko ki? Boss, mbabara sinyikwereke pe. Jeni nyereka iyo video. Ndashaka kuyireba. Okay. Allahu Akbar. Uzi ibi ni ibiki? Akira. Mama, ukwiye kunyitegereza cyane. Ndi kureba ukuntu uri igitangaza da. Ni igitangaza? Ndabona wantangaje. Aka gapira n'umukobwa wawe wakanguriye. Gafite n'agapesu gutya gafunguka kakazamu muri gatoto. Ntabwo wapfa kutubona. Aha, n'ubundi umukobwa wanjye yarazi imibare cyane. Ndi kubona ni mubyara, uzajya wambarana n'umwana wawe. Mama, nawe rwose urasetsa. Useka kana, urabona kakwira uruhinja. Simbona se taye yaba ari nk'iy'agahinja. Ariko ubundi Diane yagiye umuti wa Melissa. Diane! Hewe. Nawe wagiye umuti wa Melissa yo. Urakoze mwana we. Natari yanyije. Dia rero reka mfatiraho nawe warugejeje ntunganye biriya vuba vuba nihuse ndahita nza ukomeza uganiriza umubyeyi. Mama rero ngiye mu gikari, nyarukiye mu gikari. Iminota nk'ingahe ndaba ngarutse reka ngire utwo ntunganya bakwiteho kibo. Dia mwite kuri mama ntugire icyo ubura, icyo ushaka mu mpamagara ndahita mbabwira. Urakoze wa mubyeyi. Urakoze nawe. Ariko Digati, uriya mubyeyi nabonye ari umuntu mwiza. Ni umuntu mwiza pe, nta kibazo cye. Amazi se yayumvisha gute se? Amazi yacu aba ari umweru nyine
aryoshye. ariko diya uyu mugabo ni uko aganira cyangwa hari ibyo aba yanyoye? mama ntabwo ari uko nguko aganira, nanjye sinzi ikibazo yagize. cyangwa arashonje? ntabwo rega nabyo ntibyabura, nanjye ndi umuntu. ariko nishimiye kukubona wa mukwe we. yego se nanjye cyane se buriya wabyishimiye. nanjye rwose nishimiye kubona amabukwe wanjye cyane. diya nshakira icyumba ndaramo ndeberaho ngenda nkuremo izi nkweto zanzengereje zirandya. mama ahubwo hari ikintu nari nibagiye kukubwira. iki? nyine iyi nzu ntabwo ari iyacu, ni ahantu twari twatiye kugira ngo nyine tukwakiriremo. ahangaha ni mu rugo, naho nkora akazi ko mu rugo. ugize ngo iki? aha ntabwo ari iwanyu? rega buriya umusaza aba ashaka kwitereteranya. ariko si ubwo yabitinyuka afite umugore? umusaza wo mu cyaro we ntabwo ubazi. noneho se buri koko we ni urundi rwego. noneho bose cyakwereka no voice note yanyoherereje. nikumvishe? ya twumve. Bonsoir. Uyu ni Seburikoko Fierté Patron di Gatota Mido Jean Pierre Domuto intare ya Gatota. Ese Jenny, babonye video naguhaye ukuntu kiriya kigurube bari kugisogota. Erega ubaye ufite akanya buriya naza nkagufata tukajyana kurya kariya kabenzi. Kuko uriya wabonye wari uri kugisogota imbugita ni mushuti wanjye. mubwira akanaguha n'umutima cyangwa umwijima w'ingurube ukawutahana muteka we. sibyo se? se uri koko ntaba. mugabo ni igitangaza pe. umva rero mubwize ukuri Jenny, iki kibazo nta kintu ntakigufashaho pe. uri macuwa we, nimba ubona yakuziye ureba uburyo umwikura. naho ngewe nta kintu ntagufasha rwose. uri koko ntaba. Karibu mama. ese aha niho muba? ahantu hatagira intebe se nta ntebe mugira? nyine mama, kuko iyi nzu nyine tubamo ni ntoya, rero niyo twazishyize hariya muri korodoro kugira ngo tujye turara hano muri salo. ariko we nta kibazo, we turagushyirira hariya mu cyumba kibamo ibintu tubikuremo, twebwe tugume tuguma hano muri salo. none se mukwe wanjye Karame mabukwe, ko bambwiye ko ukora muri banki nkaba mbona muri mu nzu ntoya? shiri nawe ubwiye mabukwe ngo ngiye nkora muri banki? ntabwo ngiye nkora muri banki mabo. ngiye ndi umuseriveri hano haruguru, nkora mu kabari, ngiye nkatanga n'amakomande nkayatwara mu bakiriya gutya. ikindi kandi ndi n'umushoferi. ndi umushoferi muri wa rugo twakwakiriyemo kare. ni amakomande nyine. ese hari undi muntu mubana? yitwa Esther, niwe nyir'urugo rwa hano. si wagira akavuga wowe. ariko se Diya, wowe n'umugabo wawe mufite ikihe kibazo? ntimugira aho kuba? mbwira akazu turagafite, nuko ari gato yakora. kuvugana n'umwana wanjye nuko Diya, ntiwambwiye yuko umugabo wakora muri banki ari igitubi Imana yakwihereye? none iki nicyo gitubi wambwiraga? ariko ngewe nuko ndimo kwinanura ubu ngubu, ndi gukora imyitozo bya bindi byo. ceceka niko ibi si byo napfaga na se namukubitiraga kubera amagambo avuga? uyavuze mubajije? Tiya mama wawe ko akaze aratwica none, na papa baramuhunda. mfite se kuri hano wambaye ubusa. iki yahurute
site yawurute ubwo koko ikujemo ite waretse tugataha ukagera mu cyaro nkakugurira umusuru uko ari umenyereye yawurute koko ibyo bintu bijemo bite oya yewe ndashaka yawurute manyinya weunde kure nae manyinya wewe nyetakazi